Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Abaheburayo 13, umurongo wa 20 kugera ku wa 21, haravuga ngo: "Nuko Imana nyiramahoro yazuye umutahiza w'intama, ari we Mwami wacu Yesu, imuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka ryose, ibatunganye rwose mu byiza byose kugira ngo mukore ibyo ishaka, ikorera muri mwe ibishimwa imbere yayo ku bwa Yesu Kristo. Icyubahiro kibe icye iteka ryose. Amena." Mwaramutse n'ingo, shima Imana yaduhaye Yesu. Shimira Kristo we watwemeye ku buntu, ngo nuko Imana nyiramahoro yazuye umutahiza w'intama, ari we Mwami wacu Yesu Kirisito. Yesu yarazutse imuzurishije amaraso y'isezerano rishya. Ndagira ngo nkubwire ngo nta maraso ya Yesu ahari, nta gakiza. Nta maraso ya Yesu ahari, nta kumenya Imana guhari. Nta maraso ya Yesu ahari, nta guhabwa ubugingo buhoraho. Nta maraso ya Yesu ahari, nta kuzajya mu ijuru guhari. Nta maraso ya Yesu ahari, ni ukuvuga ngo ntacyo twaba turi cyo, kubera ko aya maraso niyo muhuza wacu n'Imana. Aratwoza, akadutunganya, hanyuma tugahindurirwa identité, tukitwa abana b'Imana. Hareruya! Amaraso y'isezerano ry'iteka ni amaraso ya Yesu Kirisito, ni amaraso y'igiciro cyinshi, ngo ibatunganye rwose mu byiza byose kugira ngo mukore ibyo Imana ishaka. Hareruya! Ikorera muri mwe ibishimwa imbere yayo ku bwa Yesu Kirisito. Icyubahiro kibe icye iteka ryose. Amena. Imuzurishije. Ndagira ngo ngutangarize ko Kirisito yazutse, ni muzima. Ni muzima Yesu, ni muzima Yesu, ni muzima Yesu, ni muzima, haleluya. Ni muzima Yesu, ni muzima Yesu, ni muzima, ni muzima Yesu, ni muzima, ni muzima, ntakiri mu mva, yarazutse, yarazutse. Kandi mu kuzuka yatuzuye natwe abari bapfuye tuzize ibicumuro byacu. Yaratuzuye, aduhindurana bazima nawe. Hareruya! Nidutunganye rwose. Reka dusenge kugira ngo turusheho kugenda dutunganira Imana mu rugendo rw'agakiza, tugende dutunganira Imana mu rugendo rw'ubuzima, tugende dutunganira Imana mu mibereho yacu, tubeho dukora ibyo Imana ishaka, tubeho duhesha Imana icyubahiro. Iyi Pasika itume twongera kwitekerezaho ubuzima bwacu bwa gikristo, imibereho yacu. Ese koko tugenda dukora ibyo Imana ishaka? Aho ngaho ntaho twatannye? Aho ngaho ntaho twataye? Aho ngaho ntabyo twimitse bindi bitari guhesha Imana icyubahiro? Aho ngaho nta bintu Imana iri kutugaya? Reka twongere twitekerezeho, twongere twisuzume, twibuke amaraso ya Yesu, tuyiyuhagize, twongere tugaruke ku rufatiro ari rwo Kirisito. Hareruya! Ngikorera muri mwe ibishimwa imbere yayo ku bwa Yesu Kirisito. Kandi ntitukibage gushima Imana, guhesha Yesu icyubahiro, ngo icyubahiro kibe icye iteka ryose. Amena, amen. Yesu, turagushimira. Habwa icyubahiro uyu mwanya, habwa icyubahiro uyu munsi. Turimo turazirikana urukundo wadukunze, turimo turazirikana ubuntu bw'igorogota, turimo turazirikana imbabazi twagiriwe, turimo turaririmba intsinzi, turimo turivuga dufite icyirato cy'umusaraba, dufite amahoro twakuye ku musaraba, dufite, Mwami, kunesha duhesherezwa amaraso ya Yesu, dufite kozwa, dufite ubugingo buhoraho dukura mu maraso yawe. Warakoze Yesu kubw'iri isezerano ry'amaraso ryongera kutwunga n'Imana. Warakoze Yesu kubw'ubuntu bw'igorogota. Warakoze Yesu kubw'imbabazi twagiriwe, ukitanga kugira ngo twe tugire ubuzima buzima, kugira ngo twe tubeho. Oh haleluya! Haleluya! Ntitugipfuye, warakoze. Ntitukirimbutse, warakoze. Kukumenya ni iby'igiciro. Haleluya! Icyubahiro n'ikibe cyawe. Tugusize hejuru, tugushimiye ubuntu waduhaye, tugushimiye ku bw'uyu munsi. Reka, Mwami, iyi Pasika twongere duhindukire, twongere twihane, twongere twisuzume. Iyi Pasika tume twongera kwitekerezaho, tume twongera kureba niba amazina yacu acyanditse mu gitabo, tume twongera kwisuzuma, twininire. Haleluya! Turushaho gutungana. Ndagushimiye, Mwami. Turasenze, Mwami Imana, we wazuye umutahiza w'intama, Umwami wacu Yesu Kirisito, ugumye uzure ubuzima bwacu, ugumye uzure kubw'amaraso ya Yesu, uzure imibiri yacu, uzure amasezerano yacu, ikirere cyacu cyo kubaho, ubuzima bwacu byongere bibe bizima mu izina rya Yesu. Utuzure, twuzure imbaraga, imbaraga z'Umwuka Wera zitwuzure, imbaraga za Yesu zitwuzure. Haleluya! Ubuzima bwacu buhagarare, dushire amanga, tuvuge ubutumwa bwiza. Utuzure, utuzure aho ibihe byari bitwiciye, utuzure aho ubuzima bwari butwiciye, utuzure aho abagome bari batwiciye, utuzure aho twari tunaniriwe mu ntege nke. Utuzure, Mwami. Haleluya! Utuzure, Yesu, utuzure, uzure imitwe yacu, uzure amaboko yacu, uzure amaguru yacu. Haleluya, haleluya! Uzure imbavu zacu, uzure icyerekezo cy'ubuzima bwacu. Haleluya! Mwami Yesu, kubw'isezerano ry'amaraso ry'iteka ryose, tube bazima bundi bushya, tube bazima. Haleluya! Imirebere yacu ibe mizima, imyumvire yacu ibe mizima, imivugire yacu ibe mizima. Yesu, Yesu, kumenya Imana byongere bizuke muri twe, uburyohe bw'agakiza bwongere tuzuke. Haleluya, haleluya! Tugende dutungana, tugende tuguhesha icyubahiro, tugende tugushima, Mwami, dukora ibyo ushaka. Yesu, uhabwa icyubahiro. Ndakunezererewe, Mwami. Uyu munsi ubu buntu wazanye bufatane n'amazina yacu kuri uyu munsi, buri saha y'uyu munsi ugenda utugirira neza, ugenda utuzura, imirimo y'amaboko yacu izuke, buri wese aho yari apfiriye azuke, aho ingo zacu zari zipfiriye zizuke, aho urubyaro rwacu rwari rupfiriye uruzure ruveyo, aho imiryango yacu yari ipfiriye izuke, izuke. Haleluya! Kubw'amaraso y'isezerano rishya, aya maraso turayitwikirije, tuyapfukishije imitwe yacu, igihimba cyacu, amaguru n'amaboko, tuyapfukishije mu mwuka wacu, mu nzira zacu. Haleluya! Mu mibereho yacu, mu rugendo rw'agakiza, turipfutse n'amaraso ya Yesu. Mu rugendo rw'ubuzima turipfutse mu maraso ya Yesu. Mu rugendo rwo gukorera Imana turipfutse mu maraso ya Yesu. Ibyo waduhaye turabipfutse mu maraso ya Yesu. Inzu zacu, aho dutuye, aho turi, aho tuba, aho turara, turahapfutse n'amaraso ya Yesu. Ikirere cyacu turagipfutse n'amaraso ya Yesu. Ibihugu turimo turabipfutse mu maraso ya Yesu. Ubutaka duhagazeho tubusutseho amaraso ya Yesu, mu izina rya Yesu, amaraso y'isezerano rishya. Haleluya, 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 haleluya! Urakoze, Mwami. Amazina yacu tuyinitse mu maraso ya Yesu, abe mazima. Buri nyuguti igize amazina yacu iyozwe n'amaraso ya Yesu, tunganywe rwose. Himbazwa, Mwami. Urakoze, Yesu, kubw'isezerano ry'amaraso. Urakoze, Yesu, kubw'iri sezerano. Icyubahiro kibe cyawe iteka ryose, icyubahiro kibe cyawe, Mwami w'abami, ibihe n'ibihe. Icyubahiro kibe cyawe, we Mukiza. Haleluya! Icyubahiro kibe cyawe. Haleluya, haleluya! Warakoze, Yesu. Shimwa, Yesu, ubahwa, singizwa. Haleluya! Amen, amen, amen.